Byanjye njye nta n'umuntu ngomba guha yavunnye abantu, nta muntu ngomba guha. Barababeshye, ubuze ahantu mbikuye biba byangoye. Nibagiwe n'agasenda. Ngo numva nta nakunyura. Umeze boss? Muraho neza? Muraho. Umeze ute se? Njye nta Meze muntu ujya neza. usuhuza ndi kurya. Wampaye se ko ndaba urimo kurya? Ntabwo. Kunyimya ndi umukobwa si ubwo njye nzaguhara nuza kunsaba. Njyewe ndagira ukuntu mbigenza, ariko ntabwo njyewe ngomba kuguha. Ah, wampaye ko ndeba biryoshye. Ntabwo naguha. Urihangana. Ko inzara yanyishe, nari maze iminsi ntagira. Ye baba we, inzara uzi ko inzara yari yanyishe. Komera boss. Ariko reka mbabwire. Komera, sister. Iyo ndi kurya mubibwirwa n'iki? Kuki musanga njyewe ndi kurya? Ako se Ubwo uze kunsaba ku nzoga wama yanjye. Banza nawe unsomeho. Ntabwo naguha. Banywa inzoga. No si iyo ni inzoga. Komeza inzira yawe, njyewe ndi kurya Ako se ibyanjye. Basi wampaye naye wampaye. Ntabwo naguha, ntabwo naguha. Wampaye mwese kuri uru rujumba. Utumye inzoga yanjye ihiye. Oya sani, nakwimba. Wanyimye. Se waduhaye no ku muneke? Basi rero Ariko nibwo si ibintu byanjye byose kuki mushaka? Umva rero impamvu nanjye ko nkwiba isahane noneho. Njyewe ntabwo Telefone nabyemera. ndazi. Imineke. Njyewe ntabwo ngomba kubaha. Ako se Uru rusenda rero uzi ukuntu barwita? Barwita? Barwita kirikiri. Wampaye se ngo nanjye ase kiranabimaze kirabimaze. Nanjye kanirire telefone zanjye maze. Abantu umuntu ajya kurya phone, ibi bintu bibaho, ajya kureba bariya.